ujye witondera urugamba rwa nyuma. Urugamba rwa nyuma ruravuna, urugamba rwa nyuma rurarushya. Nunko rero bukwe ukampa umugabo n'ukuri zagukorera we wamara gutwita ya mbere kujya muri kora ruti nago nabishobora. Yamara kugeza mezo munana ubuse koko naterera hari. Turabashuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV n'abakurikirana Mama Charlene Official, mwese turabashuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turabashuhuje cyane abakomeje gukora subscribe kuri aya macano yacu. Imana nibaho umugisha kubwo gukunda ijambo ry'Imana no kurikurikirana. Hanyuma rero turabashuhuje mwese aho muri mu Rwanda ndetse no mu mahanga, mu ntara zitandukanye zo muri iki gihugu cyacu no mu bihugu bitandukanye aho mudukurikiranira. Turabashuhuje nimukesha Imana imeri itanzwe ku izina rya Mama Charlene. N'ubundi nari ngarutse muri ya message ntago yarangiye, ahubwo ubu nibwo tugiye kuyirangiza. Nababwiye ko tuzaganira ku byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere cyavugaga ku kintu ugomba gukora Imana ikazakikwibukiraho. Icyiciro cya kabiri cyavugaga kugira kwitandukanya n'abatubaha Imana. Ubu ngubu tugiye kuganira ngo Imana irazirikana igasohoza icyo yavuze. Imana ishimwe. Hanyuma rero nkomeje kubifuriza umwaka mwiza. Uyu mwaka uzababere uwo gutera imbere mu mwuka no mu mubiri, uzababere uwo kwaguka, uzababere umwaka w'amahoro, uzababere uwo kugubwa neza. Imana muzabane. Abarwaye muri uyu mwaka ushize izabakirize muri uyu mwaka, abashonje izabahaze, abafunzwe muzafungurwe, kandi n'abantu mwese mwahuye n'ibyago n'amakuba muri uyu mwaka Imana izongere ibakebuke barebe neza. Abihebye izabahumurize, abataye izabahe gutora, abaguye izabahe kubyuka, kandi Imana izaburanira abafite imanza, abari mu ntambara nyinshi zitandukanye. Imana izabane namwe. Turareba itangiriro mu bice 21, umurongo wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Itangiriro ibice 21, umurongo wa mbere. Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Sara asama inda ye. Sara asama inda ya Burahamu ashaje. Sara asama inda ya Burahamu ashaje. Babyarana umuhungu. Yabyaye Isaka uwo yabyaranye na Sara. Imana nishimwe. Ngo Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Nifuzaga kubabwira ngo Imana irazirikana. Haleluya. Mureke mbabwire nkuzaniye amakuru nyamakuru. Shobora kugira ubwoba bwo kukubwira ko runaka zirikana, kuko shobora kwibwira ko mu gihe gito yashobora guhinduka. Shobora kumbaza umuntu ukambwira ngo afite iyihe mico, haba nagira ubwoba bwo kumukubwira, kuko umuntu ashobora kuba mwiza mu gitondo nimugoroba akaba mubi. Niko twabaye. Ushobora kumbwira amateka y'umuntu nkasanga yo yambwiye yarambeshyaga. Muri make shobora guhamiriza umuntu ariko nkashyiraho akabazo, kuko mu muntu ni kure. Ariko nkuzaniye message muri iki gitondo nje kukubwira ngo Imana yacu irazirikana. Imana irazirikana kandi irinda isezerano, ikarinda n'uwo yaribwiye kugeza igihe risohoreye. Imana ntago ari umuntu ngo ibeshye, kandi Imana si umwana w'umuntu ngo yicuze icyo yavuze no kugikora izagikora. Ubwo nagira ngo nkubwire ngo yigirira icyizere, humura ntiyakubeshye. Nubwo ubona bikomeye, nubwo ubona bigeze kure, nubwo ubona ubuza ahantu kandagira, nubwo ubona biri kurenga amazi, biri kurenga amazi ariko ntago bishobora kurenga inkombe.
Nagira ngo nkubwire ngo aho bikomeye niho Imana yacu yururuka, ntabwo ishobora kuza biracitse itaraza, ntishobora kuza bitaragucanga, ntishobora kuza utarabiburira inzira, ntishobora kuza. Reka nkubwire, uzi kugera mu bibazo ukagenda wivugisha mu muhanda, uzi kugera mu bibazo washaka guhamagara n'umuntu kuri telefone, ugafata telefone ukibagirwa wari ugiye guhamagara, wanamuhamagara ukibagirwa ijambo uri bumubwire. Uzi ugira ikibazo bikabangamira abantu bagasigara aribo wagira ngo barabyikoreye, uzi kugira ikibazo ukabohora Imana ukayibwira uti ndakubohoye, njye nigeze nyibohora. Hari kuramenya Imana ntabwo ari umuntu ntuzayibohore, ntuzayigirira imbabazi. Imana irishoboye kandi irashoboye. Imana irinda ijambo ikarinda n'uwo yaribwiye kandi irarisohoza, nihabwe icyubahiro. Rimwe Imana imbwira ngo izantabara, hari ubuhamya ntaratanga ariko nzabutanga, cyangwa se nari navuga, ntago nari navuga, ariko nimureke tuzajya tuvuga ibyo Imana yakoze, kuko amashimwe y'ibyo dushima ni ibyo kurya by'Imana. Nahuye n'ibibazo bikomeye, mpura n'ibibazo we bigeze aho mbwira Imana uzanyeze unyure, njye nayisabiraga ijuru kubi nahabyo, nabonaga byarangiye, nabonaga intama baye nabi, nkumva yuko bitazanashira rwose, ndayibohora nishyira ahantu nyine, numva nyine byari byakomeye, numva yibwira nti uzanyeza unyure uzampa ubugingo, numvaga nzipfira. Ariko Imana ije irambwira ngo iyo umuntu asaba gupfa abwira Imana ngo nyeze unyure, ngo uburi kwishyingira mu buryo bw'umwuka, uburi kwishyingira ushaka kujya mu ijuru igihe kitageze, nacyo ni icyaha. Imana imbwira amagambo akomeye, irambwira ngo ntago uzapfa uzarama ngo uhagije uburame, irambwira ngo nakugize ubwoko bukomeye, irambwira ngo uzaba umuhanuzi uhanurira amahanga, irambwira ngo uzabwiriza ugere ku mpera y'isi, irambwira ngo nuhumure, nzagukura muri uyu mubabaro urimo, nzakumara agahinda, ibi ngibi uzabyibagirwa nk'amazi amenetse. Mureke mbabwire, mfite urundi rugamba ndi kurwana, ariko hari ibintu nzi bitazagaruka mu mateka ya Emerita, mukesha Imana Emerita. Hari ibintu Imana yaciyemo umurongo iravuga ngo mama Sharirene, mukesha Imana Emerita. Uyu muruho n'uyu mubabaro ntago uzongera kuwubabara, ubu ngiye hari umubabaro ntazongera kubabara, nzi ko Imana ariyo yabivuze ibiteraho kashe. Imaze kumbwira iryo jambo rero, nubwo yambwiraga ngo izantabara, nyine narikirizaga ariko byanyirarureshwa ko Mana dore ngo uhaye icyubahiro imbere y'amahanga, ngo uhaye icyubahiro imbere y'abankurikiranye, uri Imana irinda ijambo kandi ukarisohoza. Reka nkubwire, mu bintu yambwiye hari ibyo narebesheje amaso yanjye kandi mbyicayemo. Siyo yambwiraga ngo nzavuga ubutumwa ngere ku mpera y'isi, no mu rusengero nirifungura maze ntabyo bampaga, niyo bampaga ijambo bampaga iry'iminota ingahe, nanabwiriza bamwe mu jenyo kabica abandi bagasohoka. Nari nzi yuko nzagera hano, Imana irinda ijambo ikarinda ni n'uwo yaribwiye kandi Imana irarisohoza, Imana irazirikana n'iryo jambo twari turiho. Uyu mubyeyi rero witwa Gasara, Sara aragenda abaho yubaha Imana we na sheri we Aburahamu, hanyuma baragenda bubaha Imana ibaha isezerano ry'uko bazabyara umwana w'umuhungu. Isezerano iba Imana yari bahaye ikoresheje marayika, burya Imana iradusezeranya kandi ikoresheje inzira zayo nyinshi, kanyura mu bahanuzi cyangwa ikanyura mu nzozi cyangwa ikaganira nawe cyangwa ikavugana nawe mu ijambo. Umunsi umwe rero Aburahamu ngo yari umuntu ukunda kwakira abashyitsi cyane, ariko ngo noneho aza kwakira abamarayika atabizi, Imana ishimwe, ariko ngo agiye kubakira ngo arangije ngo bategurire ikintu bita ikimasa, abatekera inyama zitekesha amata, arazitegura neza ziragenda ziba inyama nziza. Umuhanuzi wanjye rero umaze guhaga wo kabyara we ntako bisa, uzi guhanura uhaze
umuntu hanura ahaze nyine nabyo ni byiza guhanura ushonje ariko Imana yikurima nyine byose ni byiza ariko disi no guhaga ni byiza noneho wa muhanuzi wanjye wari inyama yumutse arangije umarayika ngo aruzura umwuka umubaho arangije ngo akebuka Aburahamu aramubwira ngo undi mwaka nk'iki gihe umugore wawe Sara nubwo bana yashaje hazaba akikiye umwana w'umusore Sara ngo abyumva arahantu mu gikoni nyina hantu mu gikaraba mama baba bari bamaze gutegurira abashyitsi hanyuma ngo abyumvise ati baramwenyuye aravuga ati ni murya mugende bwo murahaze kandi disi natwe niko tumera hari igihe dupinga ubuhanuzi bitewe na ka turimo Imana igitubabarira nakoreka nkubwire uzimana iza kukubwira ngo nzaguha inzu yawe kandi bona wabuze na mukaru yo guha abana tuyibwira tuzabanze umpa ibyo niriri izo nzu zawe zabuziretse ni kandi Imana nta soni igira ko byose se bifite mu kiganza cyayo Imana ifite byose mu kiganza nta soni igira zo kukubwira amafaranga kuyibitse hose ntago ari nkanjye uyabona bingoye Imana si kubwiye ngo nzaguha abahungu n'abakobwa ko ifite ikirimba kibuzuye iza ahantu babika iza ahantu ikora ku mubiri wawe umwana akaboneka kandi muganga yaravuze ngo ntuzabyara iza ahantu kandi note zikaba ziraje kandi wewe warabyutse amajoro warazibuze iza ahantu yakora igahindura urugo rwawe kandi waratanze keya wewe bikanga iza hani mani kora abahungu bawe rwose bose bakaba babona agakiza kandi warabasengeye y'uburyo bwose iza hani kora gutya hanyuma abarozi n'abaguhiga bose kabatatanye kandi warasenze waratagangaye Imana iza hani kora kuri buri wese igisubizo cye kikaza Sara rero abyumva nyine ari ahantu bo bari muri saro arangije ngo kubitaga twenge ko kubaseka no kubanegura mbese yari abapinzi hanyuma ngo aje muri harimo nyamunyaraza aje kwandurura buriya niko ndi kubikeka bibiliya ntiyandika byose hanyuma ngo baramwitegereza bati Sara usetse iki ngo ntago nasetse da ari munyamunya ariko nukuri nta jambo imana ivuga ngo rihere twasomye hano mwitangiriro mu bice 20 na kimwe murongo wa mbere ngo hanyuma uwiteka yibuka nde yibuka Sara hanyuma Aburahamu abyarana n'umugore we Sara babyara Isaka ajya kubyara byageze he ajya kubyara bageze ubwo bacika intege buryo ujye witondera urugamba rwa nyuma urugamba rwa nyuma ruravuna urugamba rwa nyuma rurarushya urugamba rwa nyuma rushobora kugutera kujya mu bapfumu kandi wari warabirinze kandi reka mbabwire ntago Imana iza urugamba rugitangira ntago Imana iza urugamba rugeze hagati Imana iza kuri finali mu rugamba rwa nyuma Imana niho ihaguruka kuko iba yararetse abandi bose bakaza he mu urugamba rwa nyuma rurakomera urwanyuma rushobora kugutera kwishyingira urwanyuma rushobora kugutera kwiyahura urwanyuma rushobora kugutera gusubira mu byaha urwanyuma rushobora gutuma ushaka abagabo babiri urwanyuma rwatuma ushaka abandi bagore urwanyuma rwatuma wiba ku kazi urugamba rwanyuma ujye urwitondera kandi mu rwanyuma niho Imana yururukira ihabwa icyubahiro urwanyuma urugamba rwanyuma rero rukubitana na Sara arangije ngo akebuka umuja we Imana itugirire neza arangije ngo abwire ashuka umugabo we aramubwira ati singiye gupfa ntabyaye kandi yari yaravuganye na marayika avuga ngo naho twari amabuye twe ubwo se abantu bavuganye na marayika ubwe bagapinga ubwo urumva twebwe twibanira n'abatubozi binaha urumva atari danje naho twari dukomeye abwira umugabo aramushuka ati nibura azamubyarire ku bibero byanjye hanyuma azanyitirirwa nubwo atari uwanjye umugabo we rero arabimushuka arabimwoshya arangije amushutse rero aryamana n'umuja we baba baragize gute baba barabyaranye
ariko nubwo yananiwe agasambana agahari akana nubwo yananiwe agahari kumugore we nubwo Sara yananiwe agashumuriza umugabo we mu bagore nubwo bananiwe ntibarinda ijambo ryo kurindira Imana Imana ntiyananiwe ngo barebe nabi ahubwo yarururutse igihe kigeze irangije ibaha Isaka Isaka araboneka ntabwo Imana ntigira mu nyangire Imana ni ifura umvuga ngo muri ifura zahese Imana niyo fura di Imana ni ifura barayihemuka ariko ntiyahemuka irinda ijambo ryayo ntabwo ari nkatwe tuzi ko yahurutura tugeze mu mubabaro Imana nunkorera ubukwe ukampa umugabo n'ukuri zagukorera we wamara gutwita ya mbere kujya muri koraruti nago nabishobora Ya mara kugeza amezi munana ubuse koko naterera hariya ndabakunda ariko n'ukuri kose ntabwo tu Imana ntigira ubugambo nk'ubwacu uzi ukuntu tuzi guhiga Imana numpa akazi umushahara wanjye wa mbere nzawujyana mu rusengero ibyo uvuga ntabyo uzi mbere yo guhiga ujye ubanza ubitekerezeho kuko uko Imana izirikana isezerano ni nako nawe ibishaka kuzirikana ibyo wayibwiye kandi nkuko ishyira mu bikorwa ibyo yivugiye niko bishaka kwishyira mu bikorwa ibyo wivugiye ibyo wabwiye Imana nibyo wabwiye abantu uzi ukuntu abantu mwatubeshye ye mbega ngo murasha mwarambe uzi ko abantu bakubeshya ukaba wajya kwikopesha muri butike uzi ko abantu bakubeshya ukaba wajya gushaka ikibanza uzi ko abantu bakubeshya ukaba wajya gushaka ahantu uri uzacururiza uzi ko abantu mubeshya Imana ibababarire kubeshya turabeshya tuzi kugambirira njyewe rero Imana ijye imbabarira njyewe kubera ukuntu ngira impuhwe nyinshi urasaba Imana imbabazi we njyewe ngira impuhwe ndeba umuntu nkumva nazamugirira neza kandi ntabwo biba binyoroheye nareba umuntu nkahita nkambirira icyo hari abo mbibwira hari n'abo ngira gute hari abo nabibwiraga hari n'abo nacecekaga nkabigambirira mu mutima kubera impuhwe nyinshi na santima nyinshi z'umubabaro yewe uriya nzamugirira gute mva cyokora njye nasabye Imana imbabazi nzajya nkora ibyo shoboye mu gihe cyabyo hari kujya uvuga ijambo zasohoza bani turengere arananirwa ariko Imana ntiyananirwa isezerano ryayo iraririnda irangije irarisohoza yari yarabwiye Abisiraheli yari yarababwiye ngo nzabavana mu maboko y'umwami Farawo w'Umwegiputa nzabakurayo bitarakomera Imana ntago igiza kuko burya bitarakomera n'abantu baza Imana sije bitarakomera ugira ngo niyo Imana iza ubwenge bwawe wabushyize hasi ikaza ububingwa bwawe wabushyize hasi Imana iza ubunagi bwawe buri hano ikaza amashuri ari hano iyo tarambika hasi nayiba iri kwirebera itya iyo maze kubirambika hasi ukarara mukayireba niho yururukira ikaza reka nkubwire yari yarabwiye Abisiraheli ngo nubwo mbarakariye nkaba mbatatanyije ariko nzongera mbagarure mu ngarukire hanyuma mu mbere ubwoko reka nkubwire ijya kujya mu Egiputa byari bya kazi uzijya kujyayo ngo bagejeje mu rwego rwo kubabwira ngo nibabumbe amatafari ntanganagano bafite nganagano ni forme iriya babumbisha amatafari kandi ngo babakubire ngo birusheho ko ngo babakubire amatafari yiyongere kuyo babumbaga kandi nibabumba ntibakarye nibabumba ntibakanywe sha barabakandamiza Imana iritegereza irareba ibona ko n'ubutabaza Abisiraheli hari igihe bari baratuje bumva yuko kubumba ntacyo bitwaye bumva ko kubumba ntacyo bitwaye babigira ubuzima baragira ariko ngo Farawo akomeje kubakubita ikiboko babona ko Imana ikenewe Imana yari yarababwiye ngo nubwo mbajyanye ariko nzabagarura mureke mbabwire ngo bageza nubwo bategeka ababyaza ngo ubyaye mujye mumunigira mu matako ntakavuke Imana ibona birakaze Imana ibona birakomeye ibona nta mwisiraheli wabacungura mwene wabo ibona bose ni imbohe irururuka Imana ntigeza bitarakara Nuba ni ibintu byawe bitarakara ujye umenya ngo nubone ihagurutse
kanumva kandi kabanga nubona ibintu byawe bitangiye kubadanje ubundi hari ibintu bibadanje ratayibotaka hari ibintu ndeba nkavuga inti ibi bintu ni danje muri iyo danje niho imana yururukira sasa kandi imana yeje mu bintu nk'ibyo abantu bose bamenya ko ari imana yaje hanyuma nari inkuza ni jambo rivuga ngo imana irazirikana imana imana uzikwizirikana reka nkubwire haleluya ejo bundi hari ijambo imana yanganirije ikunda kurimbwira irambwira ngo mu bintu bituma nkurengera ngo nkagutabara ngo njya nibuka ingendo wagiye ukorera mu byaro murumva babantu mukunda kubwiriza ikigari gusa mu mujyi muri VIP aho babaraza nge mu makaro aho babagaburira inkoko ntimushaka kujya hahandi mugenza amaguru hahandi mugenda kuri moto hamwe murara ahantu habi ba ukarara kugatanda kangana n'ukungana ni winyagambure ukogera muri ya dushi dasa ni yawe hahantu mu cyaro cyahera abandi bagutegurira mu bisoro rutifuza ahantu ahantu hari ya mwanga buryo Imana irahakunda Nani rambira ngo ndibuka ingendo wakoze mu cyaro ngo mubyara hano habi ukajya kumvugira imana yacu nishimwe Yego ngo ndazibutse Yego baba we ikongera kibuka iti ndibuka igihe wajya kujya kunkorera utwite ndagushimye imana kuzirikana uzi ko ari ibintu nyibutsa nkagira ngo ntihanabirebaga Hari n'igihe ubona abantu batakureba ukagira ngo yo ntikureba. Hari igihe ubona abantu batakwitayeho ukagira ngo yo ntikwitayeho. Hari igihe ubona abantu baragutaye ukagira ngo Imana nayo yafatanyije nabo kuguta. Hari igihe ubona bakuvuga nabo ukagira ngo nayo ikuvuga nabi. Hari igihe ubona baguhagurukiye ukagira ngo nayo iri kumwe nabo. Ntigibana n'interenganya n'inkozi z'ibibi. Igivuga ngo ni inama zabo simba nzicayemo. Nihabwe icyubahiro kubera ko irazirikana. Irambwira iti ndakwibuka ujya kunkorera n'uruhinja. Iyo nabaga ntatwite nabaga mfite uruhinja maze n'abantu barimo bandeba ndimo gutambuka njya kubwiriza ariko kariya kagiye cyo gihe narako ngakuzongera ubinyite kariya kaba kagiye ngo nakavuga butumwa nyamara burya nariwe cya nariwe nubwo abantu batari banze ariko nari umuvuga butumwa yego irambwira ngo ndakwibuka kutigeze ureka umurimo wawe wanjye Irambwira ngo ndabizi neza kutigeza ucogora mu murimo iki n'imigeri bajyaga bama ntago njyewe bwaracyaga nkajya kubwiriza njye nkunda gukorera Imana mba numva unahuza wabimpora ariko mbabarira nkorera Imana basi nyima ibyawe byose ariko reka nivugira Imana mureke mbabwire iyo mvuze Imana ndahumeka iyo mvuze Imana numva amaraso atembera neza mu buzima bwanjye iyo ndi kuvuga Imana numva nishyize mu bwishingizi ansilase yayo iyo ndi kuvuga Imana niyo mahoro yanjye kuvuga Imana n'ukuri mba numva ari uburiri ndyamyeho n'umusego niyo niseguye mbese kuvuga Imana n'amazi atembera mu buzima no mu bugingo kuvuga Imana no kuyikorera ndabikunda kandi imvizi zarinda ziburuyenzi nkivuga Imana ndumva ashaka ko dusenga nagira ngo nkubwire ngo irazirikana shitana gushuke ngo Imana nizagutabara shitana gushuka ngo reba imbere Imana yabikubwiriye shitana gushuka kubwire ngo burye n'abahanuzi bagutuburiye shitana kubeshya kwifatire akubwire ngo genda wigeragereze ntago izaza ikubwire ngo ubukwe azakora buzanyura hehe genda wishyingire kubwire ngo igishoro ubona kizava hehe shaka ikigabo cyeguhe shitani wirirwa kubeshya Imana irazirikana nje kuyivugira nje ndambasaderi w'Imana yambwiye ngo ninkubwire ngo muri razirikana Imana irazirikana Imana ntago izibagirwa abasore mutayikojeje isoni ntago izirengagiza abakobwa mwomatanye n'Imana ntago izibagirwa abashumba n'abapasiteri ntago izibagirwa abahanuzi bayikoreye Imana ntizibagirwa ababishop mwabanye nayo ntago izibagirwa ukuntu watereye ugatambika Imana irazirikana ntago yibagirwa cyagihe usenga burya yarayumvise ikikubwira ko yayumvise hari ahantu yayabitse Imana irazirikana
ibikorwa byose wayikoreye abantu wagiriye neza Imana yarabizirikanye hari ahantu yabitse imirimo yawe Imana si indorerezi mu rugamba rwawe ntago ari indorerezi iyijije iza ije kugira ikintu ikora ntiwongere kwiheba no kwigunga amajwi akubwira ko Imana idahari yirukane Satani akubwira ngo Imana ntikureba mwirukane nje kukubwira ngo niwiyongere mwimbaraga Imana yacu irazirikana yazirikanye Sara yazirikanye Abisiraheli ibamba butse nyanje tukura Imana irazirikana yazirikanye mama Sharirene reka nkubwire irazirikana yarazirikanye ukuntu nayihamije yarazirikanye ukuntu nagiye nyivuga yaranzirikanye yaranzirikanye Imana irazirikana Imana irazirikana Imana irazirikana Imana irazirikana kandi ritura kandi yo yituye yitura buri wese igihwanye nicyo yakoze ntago Imana baguteranya nayo ntago ari ukwimera ntago Imana bazagutandukanya nayo bagutandukanyije n'abantu ariko nibazagutandukanya n'Imana bazaguteranya na bosi wawe bikunde bazaguteranya n'umugabo wawe n'umugore wawe bazaguteranya n'abagukundaga bakwange bazaguteranya n'ukuri bakubeshyere ariko nta muntu uzaguteranya n'Imana irazirikana kandi ibintu wakoze byanditse ku mutima w'Imana kandi naho wabikoreye hari ahantu byanditse imbere y'Imana iyo yubuye dosiye yawe buryo irabireba ahubwo isaha yayo yo kuza ntago iragera wivuga ngo ho yabyararengeranye wibara imyaka wasenze burya amasengesho yarayari yarayabitse wibara imyaka warize burya amarira yawe yayabitse mwicupa wireba umubabaro n'igihuwo umazemo kandi ntambara n'ibyangu urimo byituma winuba ngo uvuge ko Imana idahari Imana irazirikana ndayikunze mureke mbabwire ndumva ntaceceka Imana irazirikana we Imana yarazirikanye izirikana kana Yosefu ukuntu yahamije kwa muka Potifari ageze muri gereza Imana imukuramo kandi imuzana ari kibamba Imana irazirikana Imana irazirikana Imana irazirikana nibyo nagira ngo nkubwire reka dusenge ndumva ashaka kukubwira ngo yongere mwimbaraga ndumva ashaka kukubwira ngo mbabarira wicogora nje kuguhumuriza ngo Imana iri hafi yawe nje kukubwira ngo humura burya nturi wenyine mu ntambara Imana yitahabuba wararangiye kukubwira ngo humura rata yarabibitse Imana yarabibitse ibyo wakoze yarabibitse ibyo yakubwiye izasohoza isezerano kuri wowe Mana y'imbabazi n'imbaraga nyinshi nguhaye icyubahiro ngushimira kuzirikana narindi kwibutsa abantu bawe kuzirikana narindi kubabwira kutari interenganya narindi kukubwira kubabwira kutisubira narindi kubabwira kudahinduka nta nubwo uhindurwa n'ibihe narindi kubabwira kutananirwa narindi kubabwira kudaca kintege narindi kubabwira kutagira indimi ebyiri urinda ijambo ukaririndana nabo waribwiye kandi ukarisohozanya umwete n'imbaraga amaso yanjye yarebye ibyo nibonyeho n'ibyo nabonye ku bandi bimpamiriza kuzirikana uzirikana bakubashye uzirikana bagukoreye uzirikana babanye nawe uzirikana bo mwavuganye uzirikana naho wavugiye ukazirikana icyo wavuze tugushimiye kuzirikana kandi Imana kweretse abantu bawe bacogoye nubasubiriza ibyifuzo abadukurikiraniye hirya no hino urazirikana Mana batabaru bateturure tuzafatanye n'abamashimwe ukomeza ugubwe neza n'amashimwe yacu ndagushimye rero kugiye kwiyereka abantu basohoreza amasezerano uhereye kuri njyewe hari ibyo twavuganye Mana hari ibyo wankoreye amaso yanjye arabireba hari ibindi wambwiye umwaka ushize hari n'ibindi wambwiye uyu mwaka nanjye unzirikane haleluya unzirikane Mana nzavuga kurengera nzavuga kutabara nzavuga kugira neza abababaye bazishima ku bwanjye abashavuye bazahozwa abatizera bazizera hari abazampembukiraho Mana sohoza ibyo wavuganye natwe nanjye umpereyeho papa ndagushimye kutuzirikanye ndagushimye kubidukoreye cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen.